iryavuzwe riratashye bakunzi ba radiyo itahuka abanyarwanda abanyarwandakazi tubanje kubasuhuza kandi tubifuriza amahoro y'imana aho muri hose hirya no hino ku isi iryavuzwe riratashye inama ya cogamu yari itegerejwe kuzabera mu rwanda mu kwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka ntikibaye ibi akaba ari ibyatangajwe kuri iki gicamunsi na perezida kagame hamwe na honorable patricia scotland umunyamabanga mukuru w'umuryango wa commonwealth impamvu yatanzwe rero itumye iyi nama itakibaye ngo ni ubwiyongeri b'ubganda bw'icyorezo cya covid cumi n'icyenda ku isi mu nyandiko basohoye baragira bati tumaze gusuzuma ibimenyetso byose bihari kandi tukarebera hamwe twifashishije ibipimo by'umuryango w'abibumbye ushinzwe ubuzima who ku ngorane zakururwa n'iki cyorezo nyuma kandi y'ibiganiro by'ubunyamabanga bwa commonwealth hamwe na za leta zigize uwo muryango hafashwe icyemezo cyo gusubika ku nshuro ya kabiri iyi nama yagombaga kuzabera i kigali mu kuvuga ku isubikwa ry'iyo nama perezida kagame yagize ati icyemezo cyo gusubika coga ku nshuro ya kabiri ntabwo cyafashwe mu buryo bworoshye ubuzima n'imibereho myiza y'abaturage bagize umuryango wa commonwealth nibyo bigomba kuza mbere twiteguye kuzaha ikaze inama ya commonwealth i kigali mu gihe gikwiye umunyamabanga mukuru wa commonwealth honorable patricia scotland yagize ati tuzi neza ko icyorezo cya covid cumi n'icyenda gikomeje kugira ingaruka zikomeye ku bihugu bigize umuryango wacu aho byinshi muri byo bikomeje gutakaza ubuzima bw'abantu n'imiryango myinshi nubwo tubabajwe cyane no kutabasha guhuriza hamwe abayobozi bagize umuryango wacu muri iki gihe kugira ngo tuganire kuri bimwe muri ibyo bibazo by'ingenzi tugomba kuzirikana ingaruka zikomeye mwene gukoresha inama nk'izo bishobora kuzana ndifuza gushimira guverinoma n'abaturage b'u rwanda ku bunyamwuga bwabo ubufasha kwihangana n'uburyo biteguye bihambaye kwakira kira coga ndifuza kandi gushimira ibihugu byose bigize uyu muryango cyane cyane ubwongereza nk'igihugu kituyoboye hamwe n'ubuhinde bwazahajwe bikomeye muri bihe by'ibigeragezo mfite amatsiko yo kuzongera kubona igihe tuzabasha kongera guhura nk'umuryango wa commonwealth turebana amaso ku yandi mu rwanda igihe ibihe bizaba bitwemerera kubikora mu buryo bubungabunga ubuzima kandi butekanye ngibyo ibyo rero banyarwanda banyarwanda kazi byatangajwe na perezida kagame hamwe na honorable patricia scotland umunyamanga mukuru wa commonwealth kwisubikwa rigira kabiri ry'inama y'umuryango yagombaga kuzabera i kigali mu kwezi kwa gatandatu ubakurikiranira hafi ibiganiro byacu twakomeje gukemanga iby'iyi nama hano kuri radiyo itahuka ari nako twamagana karengane gakomeye kagiye gakorerwa abanyarwanda mu byo leta ya kigali yise isukura ry'umujyi hitegurwa iyi nama mwese muribuka ikibazo cy'abaturage icha, ikibazo cyabaye nzamba cy'abaturage baho kangondo ya mbere hazwi nkabanyahe basenyewe bakirukanwa shishitabona ntangurane byose bigiriwe kwitegura ry'iyi muzi abandi bantu bagiye bicirwa kuri station za police abandi bakazimizwa kubera leta itifuzaga ngo abayisebya mu maso y'abanyamahanga muri bu buryo twabagejejeho ko imishinga y'iterambere yose u rwanda rwateguiye yarishingiye ku buryo bwa misi aho batekerezaga ko ubukungu buzazamurwa rugendo ndetse no gutegura amanama akomeye nkiyimaze gusubikwa amahoteli yarubatswe ku bwinshi hafashwe amadeni atagira ingano azishyurwa n'ubuvivi n'ubuvivure bw'abana b'u rwanda byose bitewe na leta yabirasi badashaka kugirwa inama hejuru y'ibi kandi twakomeje kwamagana uburyo umuryango nka commonwealth wakwigiza nkana ukwirengagiza amaraporo menshi y'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu harimo n’aya leta y'ubwongereza ku ihonyorwa rikomeye ry'uburenganzira bwa muntu mu rwanda maze bagakoresha inama mu gihugu nk'icyo kandi hari ibindi byinshi bifite urugero rwiza byagahawe ayo mahirwe icyo rero ibi byose bitwereka ni uko ubutumwa bwacu n'abandi mwese muharanira impinduka mu rwanda abantu babutega amatwi kuba iyi nama isubizwe ku mpamvu za kovidi cumi n'icyenda ntibikuraho ko ibihugu bimwe na bimwe byamaze kubona ko kwaba ari ukuba umufatanyacyaha mu kujya mu nama yateguwe na guverinoma iregwa ubwicanyi no guhonyora uburenganzira bwa muntu hamwe n'ishimutwe kandi bikaba bihabanye n'amahame uyu muryango wa kominoro wifu ugenderaho ese iyi nama koko izabera mu rwanda mu bihe biri imbere reka tubitege amaso murakoze rero imana ibaho umugisha mwari kumwe na axel kanijabo